Nkomeje kubasuhuza kandi tugendeye ku bihe turimo, dukomeze dufatane mu mugongo, dukomeze twunge ubumwe kuko nicyo Yesu Kristo adusaba, na Leta n'ikidusaba. Leta iyobowe na RPF Inkotanyi idusaba kunga ubumwe, ni nayo ntego ya mbere y'urugamba rw'Inkotanyi muri 1990, kwari ukugarura ubumwe bw'Abanyarwanda. Dukomeze rero twunga ubumwe. Ntushobora na rimwe kwaba ari ukurota, kwaba ari ukwibeshya gukomeye, kwibeshya yuko ushobora kuba uri umwizera, ushobora kuba uri umukirisitu, ushobora kuba uri umwana w'Imana, ubwira Imana ikakumva uramutse ufite amacakubiri, uramutse wifitemo amacakubiri ubutandukanijwe n'Imana. Ushobora kuba umunyedini mwiza, ushobora kuba ukora amasengesho menshi, ushobora kuba uri n'umuhanuzi, ushobora no kuba werekwa kandi ibyo weretswe bikaba ari byo, ariko ibyo ngibyo ni ubupfumu. Kimwe cyo kigaragaza ko abantu ari abana b'Imana babyawe n'Imana ni ubumwe, ni ukunga ubumwe. Aricyo rero cyasenywe n'abaje gukoroniza igihugu cyacu ndetse bafatanije n'amadini, bafatanyije n'amadini. Muri iki gice cya kabiri tugiye gukomeza tureba mu by'ukuri idini ni iki. Idini kuri wowe sinzi icyo rivuze, ariko Yesu we idini yaribonaga ate? Idini Yesu yarivuzeho ate? Mbese idini mu by'ukuri ryaba ryarigeze rihinduka? Ntabwo ryigeze rihinduka. Yesu ntabwo yigeze abwira abamwizera gusengera idini. Uzasanga abantu bafite amacakubiri mu idini ryabo, intambara zabaye nyinshi mu idini ryabo, aho gutekereza ku byo Yesu yavuze ngo bahunge bitandukanye nabo, usange ahubwo barimo bavuga ngo mudusenge, mudusenge, dusengere idini ryacu. Hari ibintu byo gusengerwa, ariko hari n'ibidasengerwa habe na gato. Idini kuba ryarageze ku rugero rwo ku neza abayobozi b'idini babandi b'imbere, ukahura n'umuntu akakubwira ati jye nabonye musenyeri kanaka, jye nabonye pasiteri kanaka, jye nabonye jye nageze ku mudiyakoni, nageze ku muririmbyi, kuri perezida wa korali, nageze kuba twaririmbanaga, ku mukirisitu kanaka, bamvugiriza induru baranyirukana, sibyo? Kuri uyu munsi wa none abahamwe n'icyaha cya jenoside ni mpamya y'uko 99% basengaga, sibyo? Ariko bakoze jenoside. Jenoside bivuze iki? Bivuze kwica guhera ku mpinja kugeza kuri wa mukecuru utarashoboka, wari wabuze n'imbaraga zo gusohoka nibura ngo agere imbere y'umuryango, utaruzi n'ibirimo kubera hanze. Wa mukecuru, wa musaza basohoraga bagiye bajyanye ku kazuba, sibyo? Ibyo ni ibintu twiboneye n'amaso. Nubwo abakomeje kuvunira ibiti mu matwi kugira ngo bakomeze bahembere ingengabitekerezo ya jenoside bahari, ariko uburyo bwiza bwo kubacecekesha, uburyo bwiza bwo kubacecekesha cyangwa se bwo kubabiza icyuya ku buryo n'ibyo bavuga bizaza bibavuna, ni uko hariho fakti,
hari abarokotse jenoside yakorewe abatutsi turahari twarabibonye twabibayemo ntabwo twari hari naho bigera bakaza bavuga mwese nkuko mwari mwihishe ngo mwabibonye mute urumva ariko twarumvaga uretse ko hari ibyo twabonye n'amaso yego ibyo twabonye n'amaso ibyo twabonye n'amaso byinshi bitandukanye icyo cyo nari mvuze hari umukecuru wari ukuze cyane cyane rwose kuko umwe mu bakobwa be yanganaga na nyogokuru ntihakanya nyogokuru nawe yari umukecuru urumva nyogokuru ntabwo arabuze muri 70 yenda urumva rero umuntu ubyara abana bafite imyaka 70 yari ashaje cyane ngewe nari ntaramubona yaraciwe mu nzu ziriya za kinyarwanda za kera za zindi za kera apana nyakatsi za zindi baciye oya ntabwo ari za zindi z'ibigonyi nk'iriya yo mu rukari za zindi zubatswe n'ibyatsi guhera hasi yarakiyibamo mu bihembe bya kabagari karahari aho mvuze harahari ntabwo ari ibintu by'ibipapirano umukecuru uwasha bishaka yagenda akamenya amateka ye bamutwikiye mu nzu hari undi muntu nzi twari duturanye aho bita kwa Simoni bari baraye babyaye impanga umunsi jenoside itangira iwacu uwo mugore uwo mubyeyi n'impinja babiciye mu gihugu kwica uruhinja rwaraye ruvutse iyo tuvuga jenoside ngicyo tuba tubivuga kwicisha abantu inzara umva sinshaka kubijyamo cyane ariko jenoside ni ikindi ntabwo ubona bayikoze iyo barimo kuvuga uko bayikoze barimo kuvuga ukuntu rwose bicuza ibyo bakoze ntabwo ukura ari ukwicuza umuntu ubona imbaraga zo kwica uruhinja umuntu ubona imbaraga zo kwica yenda ngiye mu myaka nari ndimo 13 hafi aho ni ukuvuga ngo ngiye nashoboraga no kwiruka nashoboraga kwiruka nkahinda ukagira umujinya tuba ariko tuvuga ariko se uruhinja rwaraye ruvutse umukecuru udashobora no kwiyegura ngicyo cyo twita jenoside warangiza wajya kumva ukumva umuntu arimo arahitiranya n'ibindi arimo arahitiranya n'ibindi arimo arahitiranya n'ibindi ngo twebwe ngo iwacu ngo bari mu gihuru ngo hanyuma simushaka kubisubiramo n'abantu bari mu gihuru abantu bagateramo bombe iyo bombe ntabwo iri buze ntabwo iri bumenye yuko iyo bombe ishobora no kuba ivuye ku ruhande ishobora kuva ku ruhande rumwe cyangwa ikava ku rundi ntabwo ushobora kumenya ngo bombe yabishe ni iyihe sibyo hari abashaka kugerageza gupfobya gutesha agaciro kugaragaza ko jenoside ari ikintu gisanzwe ariko reka twigarukire ku madini cyababaje yuko nyine abo ngabo n'uyu munsi wa none biganjemo abanyamadini biganjemo abantu bigaragaza nk'abantu basenga cyane ndetse ngo bafite n'ibyo bavugana n'imana iyo mana ivugana n'abajenosideri sinyizi imana ivugana n'abantu bagifite ingengabitekerezo ya jenoside sinyizi imana bwoko ki
imana bwoko cye. Imana isengwa n'abantu bazi neza ibyabaye muri 94, bazi byose, baba barabigizemo uruhare, baba batarabigizemo uruhare, ariko imyaka 28 ikaba ishize. Tugendana ibikomere byo kudashyingura abacu, abo ngabo baza amakuru, baza aho bari, bakaba batayadura. Nyamara bakajya mu gusengera bakuzura umwuka. Mwuka buzura ni bwoko ki? Ni wa mwuka w'uko Imana itanze akawunga. Ni wa mwuka w'uko Imana itanze ibiki. Ariko ni mwuka kibura ni mwuka w'abadayimoni. Uramutse wuzuye uyu mwuka w'Imana, ushobora kumva agahinda k'umuntu utazeho uwe yaguye. Ukamuha amakuru akamushyingura biraruhura. Ariko tumaze imyaka 28 tugendana icyo gikomere. Uhora utekereza ngo hari buriya mama nzamubona, uhora utekereza ngo buriya mushiki wanjye nzamubona, uhora utekereza uwo ubonye wese ukamwikangamo uba utigeze umenya aho yaguye. Kandi hari abantu bazi aho baguye basenga. Twigarukire mu madini rero. Mu gice cya mbere tugishoje twari turi kureba icyo Yesu yavuze ku banyamadini. Yaravuze ngo ku murongo wa kabiri nyine wo muri Matayo 23, yaravuze ngo abanditsi n'abafarisayo bicaye ku ntebe ya Mose. Ibyo byo bivuze ni amategeko n'amabwiriza n'imihango n'ibiki. Ni ibintu byo mu isezerano rya kera. Amadini yibera mu isezerano rya kera, ntabwo aba mu isezerano rishya. Inyigisho zabo n'ibyo bakora n'ibyo babamo n'ibyo bizereramo byose n'ibyo mu isezerano rya kera, kandi ibyo ngibyo byararangiye kuko Yesu Kristo yazanye isezerano rishya. Mu isezerano rishya rero Yesu Kristo ahamagarira abantu bose kuba umwe. Kuba umwe. Nyamara amadini yasanze turi umwe, ahubwo agira gute? Atugira umwe, arushaho kutugira umwe cyangwa arushaho kudutandukanya? Aho ugiye gutyo ugasanga abavandimwe, abantu basangiye igisekuru. Basangiye igisekuru rwose, uravuga ngo ni kanaka wa kanaka wa kanaka, nawe ukavuga ngo ni kanaka wa kanaka wa kanaka, ugasanga ku gisekuru cya gatatu pa muhuje so ku Rwanda. Mwese muri abasinga, mwese muri abega y'amoko y'Abanyarwanda, ya miryango nta ndwara y'amoko, ni imiryango y'Abanyarwanda 18. Nta muryango n'umwe utarimwo ibyo bise abatwa, ibyo bise abahutu, ibyo bise abatutsi. Ugasanga abantu basangiye ababyeyi, se na nyina, umwe ni umutwa, undi ni umuhutu, undi ni umutuzi. Izo ngero zirahari. Hari uwabihakana? Niba ku musozi iwanyu nta byusi, uzanshake jyewe njye kubikwereka. Nguhe ingero, fact, zifatika. Barangiza bakakubwira ngo abangaba baje nyuma. Haje nyuma kandi mukomoka ku muntu umwe. Noneho ikibabaje rero cy'amadini ni ukuntu noneho bo banigisha yuko abantu bose baremwe n'Imana. Uretse ku byo byose mbyemera, sinemera n'ibyo ngibyo. Ntabwo Imana yaremye abantu bose. Buriya iyo biriya bintu byo kujenerariza bagafata abo bakavuga ngo abantu bose baremwe n'Imana, sibyo? Ni uburyo bwo kujijisha. Ntabwo Imana irema abajenoside, ntabwo Imana irema abantu bafite amacakubiri. Ariko ibyo ngibyo si igitangaza kuko
baragira gutya ati imana yaduturemye twese ugasanga indaya ziti twese twaremwe n'imana abicanyi bati twese twaremwe n'imana bati ariko ntabwo imana irema abantu bameze gutyo imana yaremye adamu wenyine bibiliya igaragaza ko imana yaremye umuntu umwe ari we adamu abandi bose twese turavuka byo kandi twese tuvuka tuvukira mu byaha nyine twavutwara turabanyabyaha ntabwo tugirwa abanyabyaha nuko ngo nibyo twariye cyangwa nibyo twanyweye ntabwo tugirwa abanyabyaha naho dusengera cyangwa ibyo twambara oya twese turi abanyabyaha hanyuma kubwo igitambo cya Kristo kubwo umusaraba wa Kristo twarongeye twungwa ubumwe muri Kristo ndetse niyo nyigisho ubutumwa bwiza ihamagara abantu kuba umwe muri Kristo Imana yiyunze natwe ariko ntabwo yiyunze natwe nka nkiyihohora oye ntabwo yiyunze natwe nkuko tubikora biratandukanye uzajya gutusange umuntu arahungaho arimo aravuga ngo arimo ararimba umwe n'ubwiyunge ariko umwe n'ubwiyunge hari byo ntajya nsobanukirwa ubundi ubumwe n'ubwiyunge ubwiyunge ushobora kuba umwe n'umwica ushobora kuba umwe n'umuntu wakwiciye birashoboka ushobora kuba umwe icyo mvuga ni ukuba umwe kuba umwe n'umuntu wakumariye abantu ntabwo bishoboka rwose ubwo ni uburyarya n'ubundi nabwo bw'idini ni uburyarya bw'idini kuko ntabwo ushobora uwishe ntabwo ushobora kwibagirwa ko yishe uwiciwe ntabwo ushobora kwibagirwa ko yiciwe sibyo igishoboka hagati y'abo bantu babiri mu gifaransa bacyita tolerance ni ukwihanganirana ni ukubana sibyo ni cya kindi Yesu yavuze ngo bibiliya iravuga ni Yesu wabivuze aravuga ngo ntukituri nabo wayikugiriye aricyo twita imbabazi imbabazi ntabwo zikuraho ibyaha imbabazi ntabwo zikuraho ibikomere sibyo imbabazi ntabwo zikuraho ibikomere imbabazi ni iki se ni ukuvuga ngo kubura imbabazi abakoze jenoside babuze imbabazi rero uburyo impano waha umuntu ni ukumuha icyo adafite abajenosideri babuze ubumuntu abarokotse jenoside rero icyo tukwiriye kubaha ni ubumuntu ubumuntu gute ntabwo ari uko twibagirwa ibyo badukoreye ntabwo ari uko ibikomere byarangiye birahari tuzanabipfana sibyo ariko ni ukurenga ibyo byose ntidukore nk'ibyo bakoze nibyo perezida ejo yavuze avuga ati we are not the same bibaza yuko abazungu bibaza yuko turi bamwe bavugaga ko turi bamwe n'uyu munsi none hari benshi bibaza yuko turi bamwe ari niyo mpamvu bagira gutya bakagerageza guhuza ibidahura kwitiranya ibintu nibo bashyizeho ziriya definisiyo abazungu nibo bashyizeho ziriya definisiyo gusobanura jenoside icyo ari cyo n'amasakiri icyo ari cyo ariko birababaje iyo ujya kubona ukabona
genocide barashaka kwitesha genocide akora abatutsi bashaka kwitesha gaciro bagaragaza yuko hari ndi hari genocide yakora abahutu rwose icyo ngicyo ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka uzajya kumva mve bamwe baratangira bati buriya hapfuye abatutsi bapfuye niyo nabake cyane hari n'abavuga 2020 mwarabumvise hari n'abajya gutya bakavuga bati buriya mubare se abatutsi banganaga mu Rwanda hari abatutsi miliyoni bari bahari urumva ariko uretse ko ukura ari uko abatutsi bapfuye barenga miliyoni niko kuri ariko noneho peu importe ntabwo genocide ari umubare w'abantu genocide ni igitekerezo genocide itangirira ku gitekerezo etape 10 zo gutegura genocide ariko harimo na etape igenda yisubiramo kubera yuko icyaha cya genocide ari icyaha gihanwa ari icyaha cy'inyoko muntu gihanwa n'isi yose atangira kugira igitekerezo cya genocide yatangiye no kwihakana sibyo ni ukuvuga ngo ni nka kwa kundi abubatsi bubaka bomeka ibyo umwubatsi wa genocide buri kintu buri etape yose ashyiraho n'ikintu cyo guhakana azamu ahakana ariko nanone ikaba ariyo faze ya nyuma ari nayo turimo yo guhakana gupfobya no guhakana ibyo ni ibintu biba byarateguwe ni ibintu byateguwe guhera muri 50 na uyu munsi none bimerewe gukorwa n'abuzukuru baba biteguye bimerewe gukorwa n'abuzukuru baba biteguye ibyo si igitangaza ariko amadini n'ubundi tukomeze tuyavugeho Yesu ati bicaye ku ntebe ya Mose ibyo bababwira byose mubikore sibyo ariko ntabwo yavuze ngo mubikore yavuze ngo mubiziririze niba kubwira yuko kunywa inzoga kizira nawe ukumva yuko ko kizira uzabiziririza sibyo murabizi yuko mu Rwanda dufite imvugo ivuga ngo kizira yakwiye kirazira hari kirazira ubundi ntabwo amadini se agira kirazira abanyarwanda nibo bagiraga kirazira rero kirazira zacu zajyanye n'umuco wacu zajyanye n'ubumwe bwacu kandi bikozwe n'amadini ariko Yesu hano aravuga ati ibyo babwiye ku ibyo bazababwira ku ibyo babwiye byose mubikore mubiziririze nakubwira ko kunywa itabi ari bibi mpora mbivuga n'ubundi itabi uzabona ritandizeho ku itabi ryica ntabwo rizaba ryujuje ubuziranenge ntabwo zaba ryujuje amabwiriza ya minisante nurikora abizi ko ryica biba bitangaje ko kujya kubona ukabona umuntu arimo aragura ikintu cyanditseho ko cyica sibyo ntiwakubwira ko kwica ari bibi ni bibi nyine nubwo batabivuga ni bibi na mbere y'uko babivuga ubundi nyine nk'uko twabibonye mu gice cya mbere ubundi ubwenge umuntu avukana kubwo kumenya ikibi n'icyiza ameze nk'imana nta shuri rikwiriye nta muntu n'umwe ukwiriye kwibaza yuko abantu bakora ibyiza kubera ko babibigishije no
nta muntu n'ubukwiriye kwibeshya yuko abantu bakora ibibi kubera ko babyigishijwe no icyo ngicyo cyo gukora ibibi n'ibyiza abantu barabizi umuntu ahitamo ibimworoheye mu ijambo rimwe nyamara amadini yo yihaye yihaye gahunda yo kwigisha abantu gukora ibyiza ngo bakareka ibibi ntaho bihuriye aho babyigishije ntabwo bihinduka kandi noneho igituma bitanahinduka nta n'ikindi turabibona mu mirongo yo hasi baravuga ngo nuko rero ibyo bababwira byose mubikore mubiziririze ariko imigenzo yabo mwe kuyikurikiza kuko ibyo bavuga atari byo bakora urumva ikibazo imvugo yabo ntabwo ari ingiro repubulika ya mbere yaje ivuga iki yakoze ibiki ariko ibyo gushya birashyuha ntabwo watangira ufite ishyaka ryitwa paremihutu ishyaka ry'abahutu hanyuma ngo uvuge yuko hari icyiza wazana ntabwo bishoboka izina ni ryo muntu niko abanyarwanda bavuga kandi nanone abanyarwanda bavuga ngo akaburiye mu isiza ntabwo kabonekera mu isakara niba umuntu muri 57 yaranditse amategeko 10 y'abahutu yarangiza akagirwa umuntu w'igitangaza agahabwa ubutegetsi bakabugukira mu biganza bye nyine nuko hari imvugo Kayibanda yakundaga gukoresha n'uyu munsi none ntacyakoreshwa n'abantu bafite ingengabitekerezo ya jenoside uza ntabwo batandukana n'imvugo ya rubanda rubanda ijisho rya rubanda amatwi ya rubanda umunwa wa rubanda abavugizi ba rubanda rubanda ariko nubwo batagerekaho n'ibindi rwabaye rubanda rugufi babaye rubanda nyamwishi babaye ni ukuvuga ngo uri busange ari ingengabitekerezo ikomoka muri MDR paremehutu ariko yabaye MDR nyuma ubundi yitwaga paremehutu nyine nyuma baza kuyita MDR kuko bashyiramo ngo demokarasi ariko n'uyu munsi wa none turacyafite abantu bakiri bato bagikoresha ayo magambo ya rubanda rubanda ninde rubanda ninde ikibazo igice kimwe gifite abandi badafite ni ikihe kuri nacyo ni nacyo ni rwo rugero rwiza rugaragaza uburyo ki ibyo bavuga nabyo byose atari ukuri nuko uyu munsi none bajya gutya kuvuga bati igice cy'abanyarwanda cyo mu bwoko bw'abahutu nibyo bakunda kuvuga bimeze gutya na gutya ariko nta bibazo abahutu bafite mu Rwanda abo bita abahutu cyangwa abiyita abahutu sibyo nta bibazo bafite badasangiye n'abandi kuko mu Rwanda icyiza kubera nuko abantu benshi batajya bajya mu handi batajya ari bwamebeshwa byinshi cyangwa bakanyurika atagurutse nikamenya iyo bweze iyo ugeze mu bindi bihugu ibyo bintu bita moko usanga buri bwoko bwose buturukwa bafite ururimi rwabo nta naho bahuriye badashobora no gushyingirana badashobora umva nta kintu kimwe bahuriyeho ku buryo n'amazina ari amazina ubwoko bugira amazina yabo umuntu wakumva izina ryo ugahita umenya ngo ni uwo mu bwoko ariko abanyarwanda dusangiye byose dusangiye gupfa no gukira ariko uyu munsi wa none wajya kumva ukumva bati abanyarwanda bishwe abahutu bishwe n'inzara gute se ngiye rwose imyaka 40 ndaburaho amezi make cyane nta muntu n'umwe ndumva bavuga ngo kanaka yazize inzara mu bihe bisanzwe ndabazi bazize inzara nyine kubera muri jenoside ndabazi bicishijwe inzara nk'igikoresho n'uburyo cya jenoside kandi ni jenoside nyine ariko nta muntu ndumva wishwe n'inzara haramutse ageze umuntu wicwa n'inzara burya ntabwo ikibazo ari n'ubutegetsi ikibazo ni abo baturanye tuvuge ko se abatutsi baturanye ari babi
bashaka ko kumwicisha inzara abahutu baturanye bamugaburi kucyari ndajya kwicwa n'inzara kuko sanga ni ibintu nyine by'urwitwazo ukazasanga nyine biragenda bikagera ni ibintu bifite imizi muri 57 muri manifesto y'abahutu bikomeza bigenda bikura ko idini rigenda ribyonsa rabyonsa igihe kirageze kwingenga ibitekerezo ya genocide icuswa igihe kirageze ko amadini ahava akagera mu Rwanda acutsa ingenga ibitekerezo ya genocide cyangwa se abantu bayaveho bayareke abanze bisubire ubundi cyari icyifuzo nari mfite ariko ntabwo byaciyemo ntabwo nabibonye kubera ukuntu nabonye muri genocide abantu bakoraga genocide bavuye gusenga ukuntu nabonye insengero abantu bakomeje bagasenga kandi barimo no gukora genocide amen muta mu gihe kimwe bakabikora biri parallel sibyo abasenga utibeza ko abasengaga kugira ngo genocide ihagarare nibangaye ahubwo basengeraga kugira ngo inkotanyi zishire basengaga kugira ngo igihugu kigume mu maboko yabo bitaga bene wabo sibyo nicyo utibaza yuko amasengesho yabaga muri genocide mu gihe cya genocide yabaga ari amasengesho yo gusaba nibura imana kurinda abatutsi hoya rwose kuko icyo cyo bari baranamaze kugidukuramo bari batubwiye ko nta n'impamvu yo guta umwanya yo gutesha umwanya umuntu ugiye kukwica umubwira ngo urasenga kubera ko imana yadutanze yadukuye amaboko kandi kweri hagiye twageze rwose wazaza ubibona ukabona nibyo ukabona nibyo kandi n'undi ntabwo byumvikana rimwe na rimwe ntabwo byumvikana uretse ko naje kumenya ukuri nkamenya yuko imana n'ubundi mu madini bavuga atari yo mana y'ukuri imana bavugaga n'imana yabo nyine n'imana n'ubundi imana ishyigikira abicanyi n'imana ishyigikira ibibi byose n'imana nyine ikorana n'ababi n'imana ikorana n'ababi imana ivugwa mu madini n'imana mbi n'imana bakuha n'ingero zabo yishe n'imana yemera ko abantu bapfa n'imana n'imana ngo bizarangira ifasha abantu bose batariye ibyishaka none se niba imana ishaka idashaka ko abantu barya ingurube kuki yaremye ingurube niba imana idashaka ko abantu banywa inzoga kuki urutoki kuki byari naniye gufunga utubari izitabaze polisi y'igihugu izitabaze polisi y'igihugu yadufunga utubari hari byinshi bidakorwa mu Rwanda kubera ko leta ihari ivuga ngo no ibingibi bigahagarara iyo mana idashobora guhagarika ibyo idakunda ubundi n'imana bwoko kuzagezaho abakoze ibyo idakunda ibatwika ubundi n'imana y'ingenositeri iyo ukurikije ibyo bavuga kuko niba bavuga ko imana bavuga aryo yatwitse Sodoma ni Gomora Sodoma ni Gomora please hari harimo n'imwinji n'ibyaha bavuga ngo Sodoma ni Gomora bakoraga izo mpinja ntabwo zabikoze sibyo hari harimo abantu b'ingeri zose nyine ko hari harimo n'abantu beza burya ntabwo bishoboka ko umurwa wose uhinduka mubi ntabwo bishoboka ntabwo abantu babera babi icyarimwe niba bavuga ko rero Imana ariyo yakoze biriya bintu bakavuga ko Imana ariyo yarimbuye abantu bo mu gihe cy'umwuzure mu gihe cya Nowa
bakavuga ko imana bavuga ariyo yatumye yashimye ko urumva yashimye yuko tubimfubyi tukaduca muri kare akaga twacemo mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu karengane abatutsi banyuzemo guhera muri za 59 bakajya mu nkambi bakabaho ubuzima bubi abantu za 2005 abantu bakirukanwa mu mashuri bakirukanwa mu kazi bakagira gute ni baraza kuvuga ko ari imana yabyemeye iyo mana twa tuyishakaho iki icyiza nuko naje gusobanukirwa ko imana amadini avuga ntabwo ari yo mana yari mu ijuru n'isi ntabwo ari yo mana y'ukuri ntabwo ari yo mana yatumye Yesu kutuzanira ubugingo Yesu uwo nguwo rero ari we mana yigize umuntu ikaza kudukiza yaratandukanye nabo ndetse arababwira abantu ati ariko imigenzo yabo mwe kwikurikiza kuko ibyo bavuga atari byo bakora ibyo bavuga ntabwo ari byo bakora bavuga gukundana ariko bakicana bavuga amahoro nyamara nta mahoro ahari kubera iki uyu munsi none ntabwo bavuga amahoro nahoze mbona abantu barimo kujya gusenga ahantu nuye hafi yaho hari isengesho rihabera kwa gatanu abantu n'uducupa tw'amazi ugasanga umuhanda uruzuye no hejuru ariko ejo dutangiza icyunamo hari abantu barimo ku mitwe y'intoki abantu nibura baramutse bubahiriza gahunda za leta nk'uko bitabira ibintu by'amasengesho nibaza yuko icyerekezo 2050 sibyo 2050 twazagera muri 2030 twakigezemo ariko kubera ko ibyo abanyamadini bavuga atari byo bakora bavuga ibi bagakora ibinyuranye nabyo na 2050 tuzahagera Parihaman tuzahagera abantu bakoresheje imbaraga nyinshi zitari ngombwa y'abantu bose babumvaga icyerekezo turimo imigenzo yabo mwe kwikurikiza kuko ibyo bavuga atari byo bakora bahambira imitwaro iremereye idaterurwa bakayihekesha abantu ku ntugu ariko ubwabo ntibemere kuba bayikozaho n'urutoki rwabo uzasanga abanyamadini aribo bazanye siroga yo kubabarira nyuma ya genocide yakorewe abatutsi nibo batangije icyo kintu cyitwa ngo unity reconciliation bumwe n'ubwiyunge na mbere yuko abantu bemera yuko ibyo bakoze ari genocide hahise hatangira icyo kintu byanze bikunze mpamya yuko igitekerezo nyamukuru cyaturutse mu madini ariko se abanyamadini ubwabo barigeze bababarira abanyamadini ubwabo barababariranye ni gute se ushobora kuba warababariye umuntu wagukoreye genocide ariko kubabarira umuntu wakoze amakosa asanzwe bikakunanira ntabwo bishoboka bigaragarira mu bikorwa
simvuze yuko abantu batababariye ariko bigaragarira mu bikorwa ingero zirahari zigaragaza yuko abanyamadini ntabwo bigeze bahinduka uko bari bari niko bari kandi nako bazaho nukuvuga ngo Yesu rero aravuga ati bikoreza abantu bitwara uko badashobora gukora uzasanga umuntu akubwira ati ntukagire gutya sibyo ariko narangiza bya ndiyakubwiraga usanga nibyo yibera amahuru rero Yesu yatubwiye ngo ntitugakore nk'ibyo bakora ahubwo imirimo yabo yose bayikorera kugira ngo abantu babarebe imirimo yabo yose bayikorera kugira ngo abantu babarebe kuko ibyabo ni inyuma imbere hazwi n'Imana ariko nabo barahazi n'impapuro bambara zanditsweho amagambo y'Imana barazagura bakongera inshundura z'imyenda yabo kandi bakunda imyanya y'abakuru mu birori n'intebe z'icyubahiro mu masinagogi no kuramukirizwa mu maguriro no kwitwa n'abantu rabbi n'umwigisha komere paste komeze mukomere mukozi w'Imana Imana igira abakozi komere paste komere kana bakamuvuga mu mazina y'icyubahiro ariko mu mazina y'icyubahiro amazi iki tukibona twarabonye abantu bagwa bicirwa rw'agashinyaguro ahantu mwari mufite ubuyobozi ayo mazina bamariye iki mwakabaye muyiyambura ubwanyu nubwo abayabita bafite ikibazo ariko noneho bakabaye nabo ubwanyu bwabakabaye muyiyambura rero bakunda kwitwa abigisha wumve rero ukuntu avuga Yesu ngo no kwitwa n'abantu rabbi n'umwigisha ariko mwebweho ntimuzitwe rabbi je twumvikana umuntu wese uzakubwira ngo ndi pasteur kanaka ikintu nuramukufunguye ugasanga ahantu handitse ngo pasteur kanaka evangeliste kanaka umwigisha ntabwo Yesu yadutumye kwigisha Yesu yadutumye guhindura amahanga yose abigishwa ba Yesu hano muri no murongo birimo biriya byo kwimika abapasiteri bakimika abakiba umuntu akagenda azamuka bakaba bishop akaba bicyaka bibikiba akaba apotre bakajya gute biriya byose binyuranije n'icyo Yesu yavuze biriya byose bigaragaza yuko Imana bakorera Imana yabahamagaye atari Imana Yesu yaje kutubwira yaje kutumenyesha ku murongo wa munani yesu avuga ngo ariko mwebweho ntimuzitwe rabbi kuko umwigisha wanyu ari umwe ntabwo dufite abigisha benshi dufite umwigisha umwe ninde ni Yesu n'umwuka wera ubungubu kandi n'abahanuzi ba kera bari baravuze bati Imana kuko abana banyu bazigishwa n'Imana abantu bose bazigishwa n'Imana kuko umwigisha wanyu ari umwe namwe mwese muri abavandimwe voilà abizera n'abavandimwe ibintu byose birimo amacakubiri ibintu byose birimo amahara kubiri bya twebwe twemera ibi abandi bemera ibi biriya bintu ni systeme ya satani ni systeme sataniki uko batukana kose ushobora dukwiriye gukura ibintu bya fanatisme mu bintu by'imyizerere
gusanga umuntu afite imyumvire yo mu idini runaka akibasira abo mu rindi dini ibyo bibyo ntabwo bivuze ko bimugira mwiza hoya ntabwo bimugira mwiza ntabwo bimugira mwiza biriya ni systeme y'ibaburoni nyine twarabibonye ibaburoni amacakubiri arahaho kuko na mufite umwigisha umwe kandi namwe muri abavandimwe mu buvandimwe rero nta buhutu nta bututsi nta butwa abantu bose bashyira imbere ibi bintu abantu bose bashyira imbere aya macakubiri kandi turimo turavuga ku idini idini ryonkeje amacakubiri kugeza mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi kugeza n'uno munsi wa none amadini icyo kintu aracyafashe ibere ni ukubeshya abantu yuko twese dusenga Imana musenga Imana imwe gute se kandi mudafite amahamwe mamwe mudafite ntuza yanyu teoloji imwe mudafite mutagendera ku murongo ntabwo biri byo bira n'uburyarya kandi ntimukagire umuntu wo mu isi mwita data mbese isi yuzuye ba dadi amadini yuzuye ba dadi na ba mami ntimukagire umuntu n'umwe mwita data ntabwo bavuze bya ba mama kuko n'ubundi na mama n'umwe na bibiliya bivuga ngo na mama n'umwe ni itorero ariko hano bavuze data kuko ntabwo byari biteganijwe ko ba mama bazazamo ba mami bazazamo yego ntabwo byari biteganijwe ariko Yesu yari azi yuko ibya ba data bo nyine bizazamo kuko n'ubundi nyine n'abari abarabi bari bahari kandi baranze kuza aho ari ngo abahe ubugingo ngo bakize ibyaha kuko baranamupingaga cyane ko atakize ibyaha bari bazi ko ibyaha bikizwa n'ibitambo batanga n'amaturo n'amasengesho n'iki nk'uko uyu munsi none mu idini bazi yuko umuntu wakoze Jenoside yarangiza akajya hariya bakamubwira ukuntu ngo naramuka agiye mu ntebe ya penitensiyari gukizwa ibyaha umuntu wakoze Jenoside wishu bakamubwira ukuntu ngo hari amavuta bari mu musiga cyangwa amazi bari mu meneho hari ukuntu hari abantu ngo bari bumurambike ibiganza ngo agakira ibyaha icyo kintu uzabaza umuntu wakoze icyaha nkana hari bibiliya ivuga ngo yihandagaje icyaha cya Jenoside ni icyaha umuntu akora yihandagaje ni nko gutuka Imana ni nko kugenda nyine ukabwira Imana yuko nta kimaze kwica umuntu Imana yari Imana nitanga ubugingo Imana nitanga ubuzima ukambura umuntu ubuzima ubusuzuguye Imana ku buryo ubutandukanye nayo rwose ntihazagira abakomeza kubabeshya kandi ntimukagire umuntu wo mu isi mwita data kuko so ari umwe ari uwo mu ijuru nta dadi mami biki biriya nyine inyigisho z'abadayimoni nimwe turavuga ku madini kandi ntimuzitwe abakuru b'itorero ntimuzitwe abakuru kuko umukuru wanyu ari umwe ari Kirisito umukuru w'itorero umukuru wa korari umukuru w'iki ahubwo aruta abandi muri mwe